urabizi ko none nsigaye ndi na international level ntago nyishaka kuvuga utugambo tsike nshaka gukora ibikorwa bya bindi by'abahungu bahumura nkanje urabibona ukuntu nsa baronko nsa nk'umwana wo mu gasone none se ntabye bona pa bossi wo kabyarawe bossi rwose bossi wa BTN sky twa murebe mu gitabo kimuwe live concert iwa kayitwikira muri BTN koko ahanga anda in the nones do nubundi ndu mwana w'inyarugenge aha turi inyarugenge wa mubyeyi ubundi wakirebyemo ko ntacyo bitwaye nimba wakigendanye mubyeyi kirebemo igitabo kimuwe ureke sikahita twika live concert yiwe muri BTN induru zivuga DJ Koro nuzabo wabaye uri imbere cyane ntago mwandishe ingurube diyaje mbaye mbashimiye kubwa ibyemezo byanyu mugiye kumfatira gache ibintu byose ni gache nyira cyane cyane ndari kuno mu giswere bavuga ngo pole ndo mwendo umeze neza meze fresh neza nyine ebano ubwo bungarukanye no ku cyumweru nagiye no gusenga ariko bumve kugira ngere ku cyumweru barakwemereye urasenga ahubwo uvuga ngo narazindutse bimwe byahatari nyine ntago famiye zigira nime warago we waratsenze no wagiye mu rusenga wagiye gusenga warufunzemo boku ya reka tutangire dusuza abakunzi bacu abadukurikiye mwese ikiganiro ni The Play nkuko mumaze kubimenyera amasaha naya guhera saa 12 tuba turi kumwe hano muri BTN TV nk'ibisanzwe nyine barabizi aracyari wa musaza squad timu bamaze kuyimenyera nivuge byanyabyo ndi ndangamirwa y'intagamburuzwa mu nkomeza mihigo ndi umuranga w'u Rwanda nkaba ku isonga mu kurushakira imbuto n'amaboko guma kwari ukwivuga ngaho wivuga Jacobine wo mu Rwanda yanyereje kuri Twitter abuzibitse mbonaga Twitter nyine kiyo kagenda gacaho ngo ndikana kana kayivuga ati njye urabizi ubundi nibyo bigezweho no kwivuga nyine nka Korea biranagari ahubwo wowe nta kinyarwanda uzi wowe nta kinyarwanda uzi niba utazi no kwivuga nka Korea The Play Show icyumweru kugacu nyine nka The Play Show kuganire namwe ibyo byarageye bitrendinga cyangwa se amakuru abari guca ibintu hanze biba byavuzwe hanyuma tuzane n'umuhanzi the star of the day uyu munsi star of the day twatwa trends indirimbo nyinshi zitandukanye ari ukuntu ariko tuburiya ni indirimbo akavuga ngo cyakoze ibintu buriya ya nyine ako hari nk'umuntu nyine wa mufana wacu uri udukurikira ukunda BTN we aba yahise amumenya tayari star of the day w'uyu munsi rero nawe nimba utaramumenya ntujye kure ntuhindure shene gake mu kanya uraje umumenye reka duhite tumanuka duhera ku makuru aba yagiye avugwa cyane y'imyidagaduro Jacobi tuhite twimanukira cyatuzamuke ntacyo turahera ibiri bugufi turahera hano tuzamuka dutambike ya reka tute duhera ku muhanzikazi w'umunyarwanda bamwita Megalipale mabizi muri weekend nibwo twe tuma turavuga kuri Bulldog ukuntu yakiriye agakiza avuga ati ebana njyewe nahisemo inzira yo gukizwa utabyemera nampa igihe gato azabibona so kuri ubu ngubu hari umuhanzikazi nawe witwa Megalipale ni umuhanzikazi w'umunyarwanda my friend abamuzi baramuzi tu kuri ukuntu nyine baramuzi ariko abatamuzi nabo ni umuhanzi w'umunyarwanda kazi akoreye muziki we mu Rwanda ya ukorera muri Amerika ni naho atuye yagiye kubwa impamvu z'amashuri ni naho akorera umuziki kuri ubu uyu mukobwa rero nawe yamaze gutangaza ko yakiriye agakiza ubu iby'indirimbo zisanzwe zasekira ntabyo muzongera kumubonaho uyu mukobwa abamuzi baribuka ko hari collabo yakoranye na Ice Prince wo muri Nigeria igatwika bya hatari
eh barayizi babizi yigeze yakoranye na Ice Prince wo muri Nigeria indirimbo iratwika bya tari so kuri uyu mukobwa rero yavuze ko nawe yakiriye agashyiza ibyo uyu muziki usanzwe yabivuyemo impamvu mu minsi ishize yashatse kwiyahura yashatse kwiyahura ariko Imana ikinga akaboko ntibyamukundira ahanini byari biturutse ku mpamvu zigiye zitandukanye ariko abenshi mu bakurikiranira hafi umuziki cyangwa ibintu bya showbiz bavuga ko ari ukubera umukunzi we muri 2018 yakundanaga n'umutipe umutipe abateye ivi amwambitse impeta umpepina wati vuba vuba ni yesi yihuse so nyuma yaho rero adaciyemo kabiri amaze kumwambika impeta mu gihe nyine abantu twari dutegereje ubukwe urabizara abantu babari aravuga ati ko mutaduha ku cyo kunywa be umujama aba arabizanye pa byabo babise bitandukana gutyo ibyo bintu rwose nge ntago mbishyigikiye abantu bafata icyemezo bataragifata neza Guys, byo bintu ntago ari sawa. Ubyira inama. Nujya gutera ivu bitarama neza. Uzaba Ubizite ko nzatera ivu, ubizite ko nzatera ivu. Ahubwo icyo nicyo gisubi. Naza kuko bazanga uzatera ivu. Reka tuzabigire deba y'ubutaha tuzaganira n'abakunzi bacu nabo batubwire ku bintu byo gutera amavi so urumva rero uyu Megali Pal usanzwe witwa Ingabire Pal ibi byaje kumukomeretsa biza no gukomerezaho n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye wenda yagiye ahura nabyo mu buzima bwa buri munsi ntiwamenya bituma afata icyemezo cyo kwiyahura ariko kubera Imana irahaba ikinga akaboko ntibyamukundira ahita avuga ati nciye ukubiri no kuririmba ibi bintu bimeze gutya hari hose atere haleluya tera haleluya eshatu z'ubutsinzi kubera ko Imana yatumye uyu mukobwa adahita apfa amen dukomakuru rero murabizi buri munsi tuba tugomba kubagezaho icyamamare cyavutse uyu munsi tukabagezaho bimwe mu buzima bw'icyamamare runaka bitandukanye kuri uyu munsi rero reka tubere kuri iyo nkuru nubwo turi buze kujya ku yindi nyuma uyu munsi rero twabahitiyemo Soulja Boy hari ukuntu kera twiga high school bakubitaga ubu dance bwa gutya ni crank so murabuzi cyane bamwita Soulja Boy akomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushobora kuba uzi indirimbo yamuhesheje no kujya kuri Billboard After yitwa Crank That yeah indirimbo yarahitinze muri 2007 ifata n'umwanya wa mbere High school nimba warize muri enterina utarabyinye crank ntago bibaho ibyo bintu rirago avuga stage n'ibigeze iyo stage rwose uyu mugabo rero yavutse kuri iyi tariki ya 2028 n'ubundi z'ukwezi kwa karindwi ubwo akaba yizihije isabukuru y'imyaka 30 yose ikindi wamumenyaho uyu mugabo yakunze kuririmba indirimbo zagiye zitandukanye hari indirimbo Kiss Me Through the Phone iyi ndirimbo Colombe Kiss me through the phone. You can't do it. Yeah, you can So rero mu byagiye bivugwa byinshi uyu munsi yagiye akora bitandukanye kuko yavukaga mu muryango nyine nanone utishoboye aza kugera ahantu rwose akabafatana agera mu njyana neza arayigarurira kuri ubu ngubu rero ikiri kuvugwaho ni ikintu ko abo muzi benshi wenda nitugira amahirwe uraza kudushyiramo indirimbo ye kera yari afite amatatuwaje mu maso kuko yumvaga ngo nta kandi kazi ntekereza ko nzakora nzaba umunyamuziki n'iki ariko mu 2016 nibwo yagaragaye avuga ko agiye kugerageza uburyo yakuraho izo tatuwaje kugira ngo agire n'akandi kazi yabona nko gukina mu mamuvi nyine abantu ntibakabuhore bamubonamo ikira iyo ni process itoroshyeho na gato kugira ngo wikuze kugira ngo kuvaneho amatatuwaje ku mubiri nabibonye kare kuri Twitter apostinga ka video abantu n'umuntu nyiruka tubona katandukanye na Soulja Boy wari umenyereye mu maso arakeye arasa neza Rwanda abari nko baba commenting aho mushinyarwanda niko abantu bari babashize ngo uwa Kiss me through the phone niba utitekereza ahubwo benshi niko wagira mwandikira ati nanjye nabyemeye indi nkuru dufitiye vuba vuba tugahita tumanuka
rero na none ubu mubiri kubica bigacika nuko umuhanzi Drake nawe numu numunyamerika ubu ngubu ni uyoboye urutonde rw'abahanzi Billboard Hot 100 ya ubu niwe uyoboye abandi kuri Billboard Hot 100 ya nyuma yuko ubundi mu minsi iri ishize Madonna niwe wari uyoboye afite indirimbo 38 ariko ubuntu babigenderaho ubu ngubu Drake kandi ari mu bantu hari n'abandi bamurusha izina ariko sinzi uko byaragenze hari yagira indirimbo zikunzwe muri iyo myaka y'ubu 40 Yes, ubu ni ukuvuga ngo yaciye agahigo ko kuba umuhanzi wa mbere ufite indirimbo ugize indirimbo nyinshi zikunzwe kuri Billboard 100. Ni nyuma yuko yagiye harimo Rihanna harimo ba Michael Jackson abo bose bari munsi bose ya kuko ubu ngubu ni ukuvuga ngo ubu ngubu uyu munsi Drake ni uyoboye abandi mu kugira indirimbo nyinshi 40 ni uva uyujuje indirimbo 40 zakunzwe kuri Billboard 100 Hot ugakurikirwa na Madonna abandi bose bakagenda bakurikiraho urumva nyine bari aba Michael Jackson n'abandi urugendo rwabo rwararangiye kandi nta mahiti bagisohora niyo mpamvu babakunzi b'umuziki wa Drake cyangwa se banamukunda bisanzwe ya urumva ibashimisha ibanezeze no na ba DJ Colombe DJ umwe ku mubumbe ni DJ Colombe aka umwe ku mubumbe ako ka aka urumva kadakora umuti papa umwe ku mubumbe ngaho tubwire aka ya Colombe ni Colombe aka iwe kucuwakaze Nago karyoshye ya no ni amasaha nyine ni ya minota mukunda murabizi star of the day wacu muramuzi ngo we ntagakimanuka ahubwo asigaye azamuka aratubwira impamvu atakimanuka nago bizi ibintu byarakaze reka DJ adusunikiremo akagoma ubundi tugaruke twakira na star of the day wacu w'uyu munsi kuri BTN thank you so much reka tugaruke Esse mundo eu vou pagar esse caetu. Na baguina, mamãe. Na baguina. Gomita, S to the K to the Y2. Come the double boss caetu. O mundo com Jesus Shimia. Yeah. Ngo sorry bebe suku kuvangira kuki wo utamakea waneje kajuga zi Kigali waneje makubele ze Kigali wababwiye yuko na ndege ngira nari umwana wo mugasone nyamare yoza kubimenya ni wari kunkatira wari kundebera mu gitabo kimwe Hey, ukandemera, ukandemera ngo sikia bebe kuki utari serious kuki umfata nkaho ngenda umulezi ngwino nkujyane ku gisi sikia Ditwike FM kirenga umufana olari gengshi nari ngiye guhita ndirimba kala nuko byibagiwe Man, you're welcome. Yeah, man. Welcome. Murakoze cyane mwababyeyi. Kwizina Jiman. Yego. Yego. Umva, mfunzemo boku derie papa. Akangaka. Aka kantu bona. Akaba kita keskiria. Keskiria. Yego. Ntabwo bikoraho iyo uvuze ngo makubere iyo uvuze makubere makubere ubundi makubere ni ibiki makubere it means that ni nko kuvuga ikangu yego ikangu se byo bikakubere ubundi ni iki iyo ikangu ikangu is like nk'uko ushobora kuvuga ngo uriya muntu ni indaya ya ubwo njyewe nariciye rero ntekereza ko nshobora gutekereza kuba nakora creativity yanjye ntekereza ko aho kugira nita umuntu indaya nshobora kumwita makubel cyangwa se nkamwita ikangu ya ntazaneze makubel yego habe na gato duhereye kuri iyi title y'indirimbo iyi title
Wabagai. Wabagai. Ivuze iki kuri twe? Yeah, it means wabagai. Ni ngo kuvuga nkuko Jacobin turakumburanye. Yego. Cyangwa se umaze igihe utambona. Cyangwa se nundi muntu wese nkuko ushobora kujya gusura nyogokuru wawe. Wari tumaze iminsi turi muri COVID. Tuvuge Jacobin agiye gusura nyirakuru. Ubwo Jacobin nagera azambwira ati wabagaye nyogoku. Yego. Cyangwa uritsiye n'imanukira muri wudizi hano ku muhima. Wizeritse asigaye yaragafungiye genyero. Urumva eritse yamenye ubwenge. Sigaye yaragafungiye genyero. Ubu ngo wabona daheruka no kwa mukecuru kujya kurya n'imvange. Ubu wabona eritse wana nagera kwa mukecuru azambwira ati wabagaye mama Ivani. Ubwo ngubwo ubwo nagazamugeritse kwa keritse aryo riri gutrading azambwa ati wabagaye mama Ivani. Yego. Ayo ko rumuntu utaruherutse. Ye n'utaruherutse. Uyu mukobwa uririmba muri indirimbo. Iyi ndirimbo ni true story cyangwa nibyo wicaye nyine ini true story cyangwa nicyo wicaye nyine nk'umuhanzi uravuga ngo ikabahereza igitekerezo. No, iyi ndirimbo ni true story ariko ni indirimbo iganisha ku bintu biba byarabayeho. Yego. Ni indirimbo nakoze za 2013. Nicyo gihe cyose? Yego. Nayikoze 2013 ariko nayihinduye muri uyu mwaka. Nyihindura bitewe n'uko ibyo nari nararirimbye bwa mbere bitandukanye n'ibyo naririmbyemo gusa Carlos nayihinduyemo akantu gatoya. Na verses zo narazi karafashwa ubwo uze mujyane ku gisinkurisha FM wowe mwereka abapampe mwereke gengo uzu natangira uryo no kuri bandirete yarabonetse wowe byo wigira uri kujya ku kuko yajyaga mbona nitambukira hudu ngwibona ngo ngiye ngo ramujingo nta kintu twavugana ngo nagare umwana wo mugasone urumva ngo nta n'ikintu agira ngo nafungo napfushe wana kimya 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 bro umva bandirete bihari mwe bidakorekaho gusa si ya mirenge. Nanubwo ari ibintu bya danje ariko uko kera byari bimeze ntago ariko bimeze yarifataga akavuga ngo yangu uriya muhungu ngo ni umunyagifuri ngo ntago ari umwana wo mu gasone ngo nta kintu twavugana bebi yo ntangiye wakakanya do diaspora intouchable wa mulayi ahubwo azaze njye mujyana ahantu muri shimwo ko indi ziritse atuzaga abanye lompopop. Yego, indi ziritse agabanye lompopop. Kunda cyane. Kunda cyane wa jaja. Skype. Yego. Mbere yuko ubundi gudi yidirimbo ndi wowe uri introducing. Wabaga. Yego. Urabo umunyamakuru uya introducing. Ariko mbere yuko introducing cyane kubera slang. Kuvuga slang slang. Zitamenyerewe n'abantu bose. Zitamenyerewe n'abantu bose. Zitari isukirwa. Hanyuma mu minsi nk'ibiri ishize mperutse kubona umuntu ari kuvuga ngo izi slang ni wowe wazimwibye ngo niwe wazikwigishije nawe avuga ko ari uwo ku gasi ku gisi ku gisi. Yego, nawe avuga ko ari uwo ku gisi muraziranye izina rye ntabwo ryibuka ntabwo ndumva bitari na ngombwa ko ndivuga ariko ayo makuru wayatubwiraho bro ukuntu ibintu bimeze. Iriya interview narayumvishe baranabimbajijeho cyane abanyamakuru nagiye mbasubiza ntabwo uzafata abantu bagiye bagahaga ibiyobyabwenge bakanywa ibintu byinshi ya ntago nshobora kubeshya yuko benda abo bantu bataba banzi umuntu utuye ku gisi utanzi ubwo ntago aramenyekana umuntu wese uzi Skype urumva uzi Skype cyangwa se n'undi uwo ari we wese unzi yego bafite uburyo bwo banjajinga. Ako natekereza ko abantu benshi banzi bazi imvugo yanjye bazi uburyo nteye bazi ko ndi umuntu ukunda gukoresha slang. Eritse nawe ubwawe turaziranye ndakeka ko ibyo byose tuziranye uzi amagambo nkunda gukoresha mu kiganiro cyane iyo nari mu kazi uzi uburyo nteye uzi uburyo nteye ubwo urumva uriya wagiye kubivuga buriya kamera ifite ukuntu iteye umuntu utamenyereye kamera ashobora kuyibona akayitinya akabona ari nk'ikizabo kimuri imbere akavuga ibintu bimutunguye oya gusa ni umufana atabitekereje ni umufana nakomeza rye hit gusa njyewe ukuntu bimeze uriya ambabare benda so gutukana
uriya mufata nk'umusazi. Impamvu mufata nk'umusazi, umuntu ufata gahunda yo kujya kwiyitirira ikintu kandi yari project yanjye yanditse muri RDB ari ibintu biri bana byanditse bimeze neza. Deje ngiyewe ubu ngubu nafashe n'umwanzuro yuko ntagishaka n'umuntu ujya kumbaza ku muntu tutari kuri level imwe. Deje nimba waranabonye ukuntu ameze n'uburyo mbona bro ntagaruye mu nari level yanjye kabisa. Uriya muntu simuzi, sinzi nibyiwe, sinena namubona. Genegereje ubundi ikintu kizaba cyiza cyaka yuko hazagira nk'umunyamakuru uza kugisi ngiyewe akaza ashaka. Je nkamwereka gang gang y'abantu bafite makuru kuri ngiyewe. Hari abahungu bo kugisi banzi bafite makuru yanjye. Ari bo bibonyine ubwo wongabo bonyine ngiyewe nibo nshobora kuvuga ati mu ndenganure. Bitewe nuko nabo bantu ndi kuvuga amakuru yanjye barayazi neza. Basuko nimeze fure ubundi narinze nanatinda ubwo iwe yavuze muri interview yuko ngo tuziranye ngo mbere y'imyaka 3 proje nayo koze 2013 turi 2020 ubwo subwo icyo ubwo koko urumva uwo muntu koko namufatira time koko urumva uwo muntu namufata no jamais papa no jamais kabisa ayo magambo iyo nganzu ya ubitekereza gute ayo magambo yakurahe nyine atuma buri muntu wese yibaza ku buryo gusubirishamo ngo ibyo bivuze iki ukuntu ibintu bimeze iyi game tubamo ya music cyangwa se no mu buzima busanzwe hakunda kubaho icyo bita innovation. Yeah. Innovation ku muntu w'umuhanzi ntekereza ko abagomba kugira creativity. Njye naricaye ntekereza urabona iritsiye tuba twaramaze imyaka myinshi dukora music zitagira ahantu zigera bite nuko wasanga turirimba ibintu bimwe. Yeah. Ugasanga Skytundu umuraperi hari abaraperi nka miliyoni mu Rwanda. Naricaye ndatekereza ati se ni gute nshobora kuba nahindura umuvuno. Yeah. Sky tunange nkagira akantu bitagashya. Kandi ntekereza ko urebye abantu benshi tugomba gutekereza cyane cyane ku bantu bize management cyangwa se basobanukiwe abantu baba deep diver. Abantu baba deep diver batekereza cyane cyangwa se abandi bantu bafite ubwenge bwagutse. Nizera yuko bo ku kintu bita innovation ari kimwe mu bintu bakunda kwibandaho. Yari narice ndatekereza bate se ni iki kintu kizatuma Skytu ngiye boostinga muri iki gihugu cy'u Rwanda kikanandukanya nkuko we wumva Bushari, wumva Jay Polly, wumva Bulldog, wumva bande nabandi. Skytu ndavuga tukuntu ibintu ngiye bimeze ngiye gucreating ikintu bita slang. Nkuri injyana yanjye ntago nese slang nese rap comedian mpamvu nese rap comedian njye ni injyana yanjye nihimbiye nshaka yuko isi yose imenya nshaka yuko buri muntu wese ayumva nawe ikamukonveka. You see babushari na babicuye bazanye kinya trap mpamvu bazanye kinya trap iriya ni challenge bakoze ni innovation yabo bakoze bazanye injyana itari imenyerewe. Skytu nange rero nazanye injyana yanjye nyita rap comedian nyivangamo slang kugira ngo weritse cyangwa we Jacobin cyangwa se umusirikare wanjye nabyumva Colombe nabyumva ahita avuga ati man this nigga is amazing you know what I'm talking bro. Yeah impamvu ngiye nkunda kuba umwe explorateur ndi umuvumbuzi nda kuvumbura utuntu tujye dutandukanye. Mpamvu natekereje ngiye kwikora injyana yanjye nkayita rap comedian ni ukugira ngo ntandukane na babandi bose baririmba ibintu bimwe. Kugira we ninyeza nka kubita verse nkubwira ati waneje makubeli z'i Kigali waneje kajugeri z'i Kigali icyo kintu wowe kikwenterese useke ndakubwira nkubungubu iyo mbwiye umuntu ati wabagaye papa wanjye wabagaye msirikale umuntu uwo ari we wese ahita aseka. Urumva ahita aseka ubwo rero ni muri urwo rwego rwo kugira ngo njyewe mbashe kuba njyewe nagira itandukano ryanjye n'abandi bantu bose nkomeze gutwika nizamukira mu byeyi wanjye. Yego yego amaju hejuru cyane papa wanjye. Ingingo nyamukuru y'uyu munsi yego ubu premieringa wabagahe diamond noneho agiye kubikora yes kuza kuba umunyamakuru. Yego ntabwo namamaza uko ubikora kose kwa kwamamaza mu bagahe wavuga iki oya bitari nibyo DJ Amura ubundi twirebere wa bagahe gambere si gambere mere nk'umunyamakuru mere nk'umunyamakuru
And that's what's happened, that's what less. This is the Dope Boys Sky 2 in the building, in the house of BTN TV. Nkuko musanze mubisanzwe ikiganiro bakita The Replay, you know what I'm talking. Ukuntu ibintu bimeze, twaciye umutumirwa bamwita Sky 2 atuzanye indirimbo bitwa Bagai. Ni indirimbo iteye ubwoba. Tumaze iminsi turi kumubona yambaza t-shirt zanditseho Bagai. Ibyo ni bimwe mu bintu turi bugende tugarukaho. Tumubaza impamvu yatekereje kuba yakora imipira yanditseho Bagai. Tumubaza uburyo ubusobanuro bwo bumeze gutyo. Ni muri urwo rwego kugira ngo tubashe kuba twa premiering indirimbo, turasaba DJ yuko iyo ndirimbo ayishyiramo tuyumve, tuyifeeling, ubundi turaza kugaruka Sky tutumubaza ngo wabaga. Murakoze cyane. Hijisi boy, hey, tuigendere, maniga Jack, tuigendere, yewe plans, tuigendere, yeah. Major Fobla, big wise, tuigendele, holari gangshi, okti, tuigendele. Baiza, wabaka, wabaka, papa njani. Hey man, Sky 2. Ichi wa mchambere. Nigeze kubona interview nyuma yuko usohoye amajwi, ugiye gusohora amajwi y'indirimbo ngo hazazamo abantu benshi kabisa, muzaze banze kuza cyane ngo baraje ubona nta byango urababwira ati yarizi ntago mujyamo. Now kuntu byagenze, director wa video yanjye twaricye turaganira, arambwira Sky 2 ukuntu ibintu bimeze, ntago script naguhaye wajuririmba ngo wabagaye baby girl, ntago wajuririmba ngo wabagaye money girl, wajuririmba tu wabagaye baby girl. Ukeneye kukubona uri kumwe n'ishori uri muri feelinga, nicyo kintu nkeneye. Muri tuyigendere haraza kuzamo gang iri kuzi gukubita shout out cyangwa iri muri aza muri tuyigendere, bari aba pump uri kubona bari barimo baza bavuga ati gise boy mu kazi kenshi bari bizamutse. Ya the next to kunimeze nyuma wa Bagai mfite projet nyinshi cyane ndi gutegura, nsigaye mfite team y'aba director bari kumfasha gukora ama video, harimo Jack, harimo Plans, harimo Nick Bell. Mfite na team, mfite mo na producer nkorera audio bamwita Loikis. Urebye ndashimira my first audio yakozwe na Loikis, na Nicky Berry akora video. The next one yakozwe audio yakozwe na Loikis yariyo yi wa Bagai. Video ikorwa na Jack na Plans, ariko na Nicky Berry ya ruburyo ya mixinzemo nyine. It's like my team, ndabakunda cyane, inshallah barimo baramfasha, ndabashimira cyane. Harimo n'abantu duturanye ariya Genyero ahantu mba ngafunye, ndashimira abavandimwe tuba turi kumwe Genyero baba barimo baramfasha. Harimo Oct, shout out to Manega, Oct 8. Ubungubu ngo nawe yahinduye izina nakiri Octave, ngo ni Oct 8. Oct 8. Abantu bari kumwe n'umupampe hari abita Jacques, ba Fab Deep, Fab Deep. Fab Deep from Gwizi yawana, GC Boy. Nganashimira na GC Boy yose urebye, ba Dev, ba Shanizi, ba Sunlight. Yeah, there are many niggas. Nyine urebye, shout out to Manega yose yo ku GC Boy, yeah man. Nta kintu uri gutegura gishobora kwentertaininga abakunzi bawe, iterambere ryaraje, ushobora gukorera online concert. Ibyo bintu ukuntu bimeze urabona, nsigaye mfite job muri Mika Fashion. Ibyo bintu nabiganirijeho boss wanjye, ndamubwira ati boss urabizi ni wowe muntu muri iminsi turi kumwe, ni wowe muntu urimo uragenda ufasha. Ndamubwira ati se nta kuntu ushobora kumfasha mu bintu byo gutegura concert nkataramira abantu banjye kuri channel yanjye ya YouTube cyangwa se ya Instagram. Ndamubwira ati Sky 2 ibyo ni ibintu tugomba gutegura tugakora ibintu biri profession, tukaba twabiha abantu. Ubwo urumva yuko ibyo byose rero ni ibintu bigomba kuba bifashijwemo na team, nkeneye team yanjye ya GC Boy, nkeneye abahungu banjye bo ku GC kugira bansupportinge bamfashe muri rihaso. Urabizi ujya gutegura concert bigusaba gukora practice, bigusaba nyine n'izindi mbaraga, bisaba wa mutegure w'aba diaspora. Urabizi ko none nsigaye ndi na international level, ntabwo nyishaka kuvuga utugambo, nsigaye nshaka gukora ibikorwa bya bindi by'abahungu bahumura nkanjye. Urabibona ukuntu nsa, urabona ko nsa nk'umwana wo mu gasone, none se ntabyo ubona pa? Yego.
umwana wo mugasoni umwana wo mugasoni ni nkuko kuri kuri kumbona urabona ko nsa nk'umuntu turutse mu rupango maze nko kurya nk'umureti w'amaje 15 urumva yego ubu ngubu uku ngo kuri kumbona ubu ngubu wasanga ewana ndi gusa nka wa mwana ugiye gusohoka mu rugo ewana amaze kurya nk'umureti ewana wa maji 15 ku gafiriti gasize mayoneze hari ara agatwikire karibu mucomoremo yego urasa neza oya nuko nsi urabona ko buri shori yose dushobora guhura ishobora kumbwira ati shari mbabarango akabizi nubwo turi muri covid yego Aya masaha ubundi biransaba kugira ngo tuzakorane show. Ewa nimara nk'amasaha nk'abiri. Ewa nkaza nk'abasho. Ariko nibinambera ngombwa, nibinambera byiza. Ewa nzasaba nk'abantu bo muri BTN. Je live show yanje. Live ahubwi. Bosi wokabyarawe, bosi rwose, bosi wa BTN. Sky tuwa murebe mu gitabo kimuwe live concert wakayitwikira muri BTN koko anga anga in the nonese do nubundi ndu mwana w'inyarugenge aha turi inyarugenge wa mubyeyi ubundi wakirebyemo ko ntacyo bitwaye nimba wakigendanye mubyeyi kirebemo igitabo kimuwe ureke Sky tatwikira live concert yiwe muri BTN induru zivuga DJ Koro nuzabo wabaye uri imbere cyane ntago mwandishe ingurube diyaje mbaye mbashimiye kubwa ibyemezo byanyu mugiye kumfatira yego cyumvikanye yego dusoreze kuri akapela cyangwa freestyle ya wabagahe ubundi turi gusezera abakunzi bacu icyifuzo cya Sky to Boss cyakugezeho hanyuma tutarasezera tutu atarashiramo ya akapela shimiye abantu bose baba dukurikiye hirya no hino mwumva nyine ibiganiro byacu bitandukanye bya BTN TV cyane cyane the playing shimira Tasha as well uyu munsi utanyibagiza utanyibagiza bose agaye wafunze mu rusa eh gusa oya bayafunzemo beaucoup derrière beaucoup derrière yego beaucoup derrière Tasha turashimiye cyane technique wakoze DJ Colombe we good as always Ase, okay. Ngo sorry bebe suku kufanjira Kuchi wo utamakea Waneje kajuga zi chigari Waneje makubeli zi chigari Wababgie yuko nandeje njira Narumana womu gasone Nyamari yuza kubimenya Ni wari kungatira Wari kundebera Mujitawa chimwe Ukandemera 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 Holari Kengshi S to the K to the Y2 Gahunda ni mu muceri na hantu ngiye nkunda kunyinyirira inkurubindi ubu ni wongeye kumanurira icyaka mu muceri ni muri wudu zanjye bita kugisi bro Holari Kengshi Much respect to Manega ariko nanone mumbabarire narasoza mfite imipira bito wabagaye iri muri Mika Fashion buri muntu mbabarira aze kuza yigure rwose mumbare muze mbambike imitisheti za wabagaye mutwike mwizamuke ku izina ry'Imana yego